Meze ni sawa. Sasa rero niba munkunda, ibiganiro byanjye biba biryohera, ndashaka kugira ngo nyine ujye ukora subscribe, ukore kuri kariya kantu k'umutuku nyine, hanyuma ujye ukora no kuri iriya nzogera, video yose izagira yazo uzajya urayibona. Icyo kintu ukajya ugenda utagikoze. Inshuti zanjye. Shuti, mba. Ewana kabisa ibintu bigiye kuryoha noneho. Maze iminsi nirirwa ndi kuvuga ku bagore ariko abagabo namwe ndabaziye kabisa. Ndabaziye mube maso kabisa tugendanemo neza. Nshaka kugira ngo noneho mbabwire. Hari uburyo ubusanga abadamu natwe twarakaye kubera abagabo bataturongora neza. Ugasanga umugabo arangije vuba. Kurangiza vuba k'umugabo nicyo kintu nshaka kuvugaho. Bidutera ikibazo cyane. Ese ni iki wakora kugira ngo umugabo niba arangije vuba uzi yuko ituru ya mbere ni vuba vuba. Ituru ya mbere niyo aturu usanga ni vuba nyine, ni iminota mikeya. Ugasanga iminota ibiri itatu, uwagize itanu nawe urumva aba yagerageje, ariko kugerageza cyane. Ariko nshaka kugira ngo byibura twumvikane mwuko abyaramo. Abagore ushobora kubona ko umugabo wawe arangije vuba kubera ko atagushaka, kubera ko adashaka kurongora. Hoya, abagabo benshi barangiza vuba. Abagabo benshi barangiza vuba. Nshaka kugira ngo nkubwire ikintu noneho wakora kugira ngo umugabo wawe ituru ya kabiri abashe gutinda kwa kundi usanga nyine umudamu. Umudamu niba umugabo arangije wimureka, wituma agwa burundu. Icyo gihe akirangiza utangira kumukoraho, ukamusoma, ukamuvugisha utuntu, kwa kundi uzi ko umugabo urangije ashobora guhita yisinzirira, ugasanga igitotsi rwose aragikase, wimuhereza pose na nkeya. Urumva? Kugira ngo nyine yongere afatireho urongorwe, hanyuma nawe ushire amavunane, wumve ko nyine urangije umeze neza. Komeza umustrese paka. Uzi ko abagabo benshi cyane bakunda gusanga nyine bafata igihe kinini cyo gutangira ituru ya kabiri. Ugasanga umugabo biri kumugora cyane. Wowe rero ni umustrese uramukangura, umubiri wongere ukore, byibura yongere agaruke. Biragusaba iki rero? Uri kumusoma, umukoze mu mutwe, mu bwanwa, uje mu gatuza ke, ukoze mu gatuza ke, urimo kumva uburyo agenda amera. Ubwo umugabo warangije aba yakwihoreye, aba yacecetse rwose, aba yumva akeneye nko kuruhuka ukuntu. Nawe ukamustresa, ukamukoraho kira kito, ahantu hose warangiza ugafata kuri ya mboro ye. Umugabo urangije turu ya mbere cyangwa se urangije n'indi turu runaka, imboro ye ntabwo ihita igwa ako kanya. Tujye ukiyifata uyitesha umutwe. Kwa kuyitesha umutwe ntabwo ihita igwa, ari igihe utangira kujya wumva iri kujya yimashura ukuntu igenda ikubitamo akantu kagenda gakubita nka gutya, ntabwo ihita izamuka ikubitana ingufu. Ariko usanga akenshi imboro imeze gutyo imaze kurangiza bisaba kugira ngo byibura, niba uyifasheho ujye ukora ku mutwe w'imboro. Uyu mutwe w'imboro n'uwukoraho kubera yari yarangije, urumva ko nyine we hari ukuntu ari kujya abyumva gakeya nubwo yarangije. Urajya ugenda ukoraho rero, ugenda ukoraho, ukoreho kabisa. Gutyo urimo gukoraho mu mubiri we hari akantu arimo kugenda yumva. Uvuga ngo ewana, imboro igenda iri guhaguruka. Wenda ubu tuvugana hashize wenda iminota 30, ko biragorana. Cyangwa se ugasanga mu minota 25, 15. Icyo gihe nawe utangira kumva ari ufata intoki ze, ibiganza bye biri kugukabakaba mu mutwe, mu mugongo, ku mabere, kubera yuko imboro noneho itangiye kugira umushyukwe, atangiye kumva. Nyaboneka, ituru ya kabiri iratinda, niyo mpamvu bisaba kugira ngo mwembi mwifate nk'udutente, mumere nk'udupupe
kabisa ku buryo mwiyobye urese yijijisha yumanganye kutubazo twe hanyuma ubushyuhe buze mubugire mubugirane mutegurane mugire kuri revo zingana urumva iyi mboro rero itangiye kumera gutyo ni ya mboro noneho ifata umurego ifasha umurego igira ingufu igize ingufu kugira ngo uyu mugabo noneho uzamuvemo wa mugore we ni wowe ushobora guhita utangira kumva umugabo wa mugabo we nawe ndakuvugaho kubera yuko niba uzi yuko urangiza vuba ukabuzi yuko ugomba gukemura ikibazo cy'umugore wawe vuba reka guhita usinzira ibuka ko muri kumwe nagukoraho umusubizo umukoreho nagusoma umusome naguhobera umuhobere sibyo nakora ku mboro nawe ukore ku gitubake ufite ingufu nkeya ndabyumva warushye kubera ko iyo umugabo amaze kurangiza abayumva agize umunaniro ukuntu icyo gihe rero biba bisaba kugira ngo wihangane ukomeze nyine nawe umufashe kugira ngo umubiri wanyu uze gufunguka neza uze kwishimirana kuko nawe abigukoze reba wamusize agifite umushyukwe ubwo se uba wumva ko umubiri we umeze ute koko reba ari wowe wasize noneho uburyo imbori ibihagaze itera imisonga hahandi uba wumva wanayikubita no ku gikuta cyangwa ukarongora matera nshaka kujya nkumvisha ububabare nawe bafite byibura uba ugomba kumutabarira hafi uba ugomba kumuhereza imboro nk'uko bikwiye niba rero ushobora kuba warangije muri ubwo buryo nakubwiye uburyo uba ugomba kubikora hanyuma ugiye kugera kuri revo none ufashe umushyukwe neza uramurongora umucumite umunyaze kira kitu noneho ufite imbaraga ufite umushyukwe uraryohewe noneho ufite mudu idasanzwe biragusaba isaha cyangwa amasaha abiri ariko umugore nawe agomba kugutwara nyine nk'uri kurongorwa mwese mukakirana kugira ngo utamutera umushyukwe sibyo chaka noneho kukumvisha yuko ibintu byo kurongora uri kurongorwa oya wikwigira nk'ikintu cy'igishusho cy'igipoto chaka kugira ngo uje umenya neza uburyo ugomba kwitwara kugira ngo utarangiza vuba ubugomba kujagarara mu mutwe ukajagaraza umutima n'ubwonko kuko ibyo nibyo bintu bya mbere bitegeka ubuzima bitegeka igitsina igituba cyangwa imboro ukamukoraho pe ukamujagaraza buri kanya ukamukorera buri kimwe cyose ukongera ukumva ko kimwe cyose gikomba gukorwa nanone nkubwira neza ko niba atangiye ituru ya kabiri biragusaba kujya umukoraho cyane kwa kumukoraho cyane n'umugabo agukoreho cyane mwumvane imboro iragikora nk'uko bikwiye kabisa imboro ikora ni ingufu igituba nacyo kiragira ubushyuhe mindani noneho kumugabo nanone wafashe ituru imeze gutyo wahagurutse ahagurutse imboro iragenda ukumva ni imboro idafite gahunda yo kurangiza ni imboro rwose iryoshye ni ya mboro imeze neza kubera yuko wayisanzuyeho yafashe igituba rwose arakijagajaga noneho yari afite umwanya wo kukurongora noneho yari afite umwanya wo kukuyitaho sibyo mujye munaganira rega muganire museke mujye musumana rwose muhoberane hari ukuntu mujya munoshana mu mugongo ukuntu muhoberanye cyangwa se muraryamye ukohereza akaboko mu mugongo ukajya ugenda ukozaho inzara gake gakeya icyo gihe ibyo nabyo birafasha hanyuma rero kugira ngo akurongore noneho muri ya minota itari mikeya icyo gihe wa mudamu uburi gutaka akurongora uri gutaka umwumvisha ko biryoshye umwumvisha yuko nyine ari kukurongora neza ugenda umubwira uti sheri ni byiza urakoze ukajya umushimira ukajya ugenda umubwira utuntu twinshi cyane ku buryo nawe atari bucika intege vuba
Reba uratangiye uraho wifashe nk'umuntu udafite ubwenge, uraho umeze nk'umuntu utari gutekereza hushyo. Menya yuko ari bukurongore, noneho ntagupfubye. Ari bukurongore rwose, agatinda imboro rwose, ukumva igeze mu gutwi, igeze mu mutwe ahantu hose. Uri kujya ugenda ugasanga ukeneye no gututubikana kubera ukuntu imboro ikuryoheye. Mbabarira rero, ujye ugenda ukora ibintu byose ubishyizemo ingufu kandi ubikunze. Jya uba umuntu ukeneye kurongorwa, apana bya bindi byo kuba uri kwirengagiza kuba urongorwa, kuko ubu uri umugore wo kurongorwa, ntabwo uba uri umugore w'ipoto. Ubu uri umugabo ushoboye kurongora igihe kinini, uri umugabo ushoboye gukora ibintu byose, ubu uri umugabo utari uwo kugawa, wo gushimwa. Muri cya gihe rero umaze kurongora, wenda ntimurarangiza. Aho mvugiye aha ngaha ku muntu twatangiranye mvuga ibyo bintu, wenda nk'iminota ingahe, itanu igiye kugera, ariko se mu minota itanu, niba ushaka kujya akongeza indi itanu bigere nko mu minota 30, bizagusaba kugira ngo ukomeze umukoreho, umuhindurire amaposteri menshi cyane, ku buryo umubiri we wose urajya ukomeza utegereje kumva kuri kuryoherwa. Hanyuma kwa kundi uri kumuhindurira utuntu twose, ujye ugenda umubwira uti sheri, ndashaka kugira ngo nkuhindurira kandi kantu, byibura buri minota ibiri uba ukozemo nka posteri ebyiri. Hanyuma nanone nubona umukoresheje posteri nyinshi, wibuke kuramuruhura, wongere uryame ugaramya kujya hejuru, wongere mu nyine akurongore muri kuganira gake gakeya, utume nyine umubiri we uruhuka, utume ibitekerezo bye byongera gusubira ku murongo, amenye nawe ngo agiye gukora iki, atangire ahunga kuri ako gapoze umuhaye. Icyo gihe noneho umugabo ni hahandi atangira kwishyiramo kurangiza, kubera ko aba akoze igihe kinini, wamweretse utuntu twinshi, mwishimishanyije, yakunyajije, aragucumita, ibintu byose bigenda neza. Icyo gihe rero umugabo iyo agiye kurangiza, nzabibabwira ukuntu bijya bigenda, uburyo bigenda iyo umugabo agiye kurangiza. Ni ibintu byiza cyane rero, nabyo mubitegereze. Nongera nkwibutsa ko ugomba gukora subscribe, ugakora ku nzogera hariya, video ya buri munsi kugeraho nawe urabyumva, unatwandikira nyine usharinga hariya hirya no hino. Murakoze cyane, bye. Mugore rero nongere nkubwire, ntago nagenda nakubwiye, ntago nagenda ayo matwi yawe ntayakurugutuye ngo twinjiranemo neza. Umugabo niba ubonye arangije gutyo, ujye umenya yuko ugomba guhita ufatiraho, ntutume asinzira birakureba. Ukuntu nagiye mbikubwira nuko nyine bigerageza ubikore, ubutaha uzajya umbwira uti bizagutera kujya unyandikira umbwira ibindi bintu byinshi kugira ngo usobanurire, kandi nizere ko ukomeza kugubwa neza. Ndaje mu kanya.